vumbura Rusizi, umwarimu arakekwaho gusambanya umwana w'imyaka 15 yigishaga. Umwarimu arashakishwa n'inzego z'umutekano akurikiranweho gusambanya umunyeshuri yigishaga w'imyaka 15. Umwarimu mu mashuri abanza akekwaho gusambanya umwana w'umukobwa w'imyaka 15 wigaga mu mwaka wa Gatanu yigishagamo, agahita atoroka. Ni umwarimu wo mu rwunge rw'amashuri rwa Gasumo ruhererreye mu mudugudu wa Gasumo, akagari ka Rwambogo, murenge wa Butare, akarere ka Rusizi, mu Ntara y'Iburengerazuba. Amakuru avuga ko byabaye ku wa Gatandatu w'icyumweru gishize. Murakaza neza mu isi y'ibyegeranyo, nta handi ni kuri channel yacu Vumbura TV, aho muzajya musanga amakuru atandukanye ndetse n'ibyegeranyo bitandukanye. Ngiye uvuga ndi Imana ishimwe Vincent Vumbura. Niba ugeze kuri iyi channel ubwa mbere, ntiwibagirwe gukanda subscribe kuri TV yacu Vumbura TV kugira ngo ujye urushaho kubona amakuru atandukanye tunyuza kuri iyi channel. Aya makuru kandi yahamijwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Butare Ntawizera Jean Pierre. Yagize ati: ni umwarimu w'umugabo ufite urugo, bikekwa ko kuwa Gatandatu yaba yarasambanyije umwana w'imyaka 15. Iki kibazo twakimenye ku cyumweru saa 5, twafashe uyu mwana tumujyana kwa muganga kugira ngo batabare ubuzima bwe hakiri kare. Uyu mugabo yahise atoroka aragenda. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Butare Ntawizera Jean Pierre yavuze ko kuri uyu wa Gatatu tariki ya 21 Gicurasi 2025 ku bufatanye n'inzego zitandukanye basuye iki kigo cy'ishuri, bagatungurwa no gusanga hari amakuru avuga ko hari umwarimu w'umukobwa wigisha mu mashuri yisumbuye w'imyaka 22 ukekwaho kuba aryamana n'umuhungu wiga mu wa Gatanu w'amashuri yisumbuye w'imyaka 21. Ngo bisanzwe bizwi ko hari n'ibaruwa banditse muri icyo kigo cy'ishuri babihamya ko basanganywe. Yakomeje avuga ko nta rwego rw'umutekano rwabafashe, baracyashakishwa. Ati: uyu munsi ubuyobozi bw'umurenge, polisi na daso twakoreye muri iki kigo kugira ngo tuganire n'abarezi n'abanyeshuri ku burenganzira bwabo, ibyaha n'ibihano, ndetse no kubashishikariza gutanga amakuru ku gihe. Mu butumwa umunyamabanga nshingwabikorwa yageneye abaturage ni ugutangira amakuru ku gihe, ababyeyi bakirinda kugwa mu mutego wo kugurisha ubuzima bw'abana babo, kwirinda kujya mu mishyikirano n'uwahohoteye umwana. Yasabye abana kwirinda ababashuka no kunyurwa n'uko iwabo bari. Ni kenshi hirya no hino humvikana inkuru z'abantu bakuze basambanya abana bakabatera inda zitateguwe. Ingingo ya 4 y'itegeko rigena ibyaha n'ibihano muri rusange igena ko umuntu wese ukiri igitsina mu gitsina cy'umwana, mu kibuno cyangwa mu kanwa abakoze icyaha. Ivuga ko umuntu mukuru usambanyije umwana uri munsi y'imyaka 14 igihano kibi gifungo cya burundu kidashobora kugabanywa kubera impamvu nyoroshya cyaha. Andi makuru kandi tuyimurire mu karere ka Nyabihu. Mu rugo rw'uwita umunyamasengesho hapfiriye umubyeyi wari utwite inda y'amezi 9. Mukandekezi Korodina y'imyaka 30 wo mu karere ka Nyabihu wari utwite inda y'imvutsi yapfiriye mu rugo rw'umugore wasengeraga abantu yiyita umunyamasengesho. Ibi byabereye mu murenge wa Bigogwe, akagari ka Kijote, ho mu mudugudu wa Shaba, mu gitondo cyo kuri wa 21 Gicurasi 2025. Amakuru avuga ko mukandekezi wari utwite inda y'amezi 9 yagiye mu masengesho ku itariki 19 Gicurasi 2025 mu masaha y'igitondo mu rugo rw'umukecuru witana yino ujya usengera abantu, ari naho yaje gupfira. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bigogwe Jean Claude Nsengimana yahamije aya makuru. Yagize ati: mu gitondo saa 12 twahawe amakuru n'umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Bigogwe ko hari umubyeyi wari utwite bazanye bamuhetse mu ngobyi yapfuye. Umugabo we atubwira ko yari yaravuye mu rugo kuwa mbere ajya kwifatanya n'umugore basengana muri ADPR, ararayo, atungurwa nuko bamubwiye ko umugore we yapfuye. Akomeza avuga ko mu ijoro ry'ejo hashize saa 9 z'ijoro yarembye, akamuherekeza ngo bajyane kwa muganga, nyuma yikubita hasi babona kwiyambaza abahetsi bamugeza kwa muganga, bamushyize mu gipimo basanga yamaze gupfa. Umunyamabanga nshingwabikorwa Nsengimana yibukije abaturage ko leta ishyiraho gahunda nyinshi zo kubafasha kugira ngo batazatakaza ubuzima bwabo mu buryo bw'amaherere, barwara bakagana amavuriro nk'uko bayashyiriweho kuva kuri poste de santé kugeza ku mavuriro manini. Yanibukije abanyamadini ko badakwiriye gushukashuka abaturage ngo barabasengera, kuko abazabifatirwamo bose bazabihanirwa nk'abigometse ku mabwiriza ya leta. Umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa mu buruhukiro bw'ikigo nderabuzima cya Bigogwe gukorerwa isuzuma mbere y'uko ushyingurwa. Ukekwaho kugira uruhare muri uru rupfu yahise afatwa ashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuri sitasiyo ya Bigogwe. Mukandekezi Korodina asanzwe ari umugore wa uko bucya Protasi, babanaga mu buryo butemewe n'amategeko, aho bari bamaranye imyaka irenga 10, ndetse apfuye amusigiye abana 4. Amakuru yacu reka tuyahinira aha. Mwari kumwe nanjye Imana ishimwe Vincent. Niba wageze kuri iyi channel ntiwibagirwe gukanda subscribe kuri TV yacu Vumbura TV kugira ngo ujye urushaho kubona amakuru atandukanye tunyuza kuri iyi channel.